Ikiganiro jo nahanje umwana w'u Rwanda mu iterambere twongeye kubaha ikaze. Iki kiganiro kikaba kigamije guha umwanya abana biga bakanabasha kuvuga inzozi zabo ndetse no guhura na babandi batari mu ishuri mu rwego rwo kubegera bakaba basubira mu ishuri kuko umwana w'u Rwanda agomba kwiga kandi akiteza imbere. Iki kiganiro mwagiteguriwe nanjye Imana irankunda Jean Paul. Mu kiganiro ejo nahanje ubushize mwabonye bamwe mu banyeshuri biga mu kigo cya Hillside Schools Matimba batubwira abo bifuza kuzababo. Uyu munsi nabwo turi muri Hillside Schools Matimba, iki kigo giherereye mu karere ka Nyagatare, intara y'Iburasirazuba, umurenge wa Matimba. Muri iki kigo harimo amashuri y'inshuke, amashuri abanza ndetse n'amashuri yisumbuye. Kubashaka kujya mu mashuri yisumbuye habonekamo combinations nka HEG, MEG ndetse na HEL. Imfashanyigisho zigendanye n'igihe n'iz'abana bakoresha ndetse n'abarimu basobanukiwe ibyo bakora. Mu gutangira iki kiganiro tubanza kuganira n'abana bato kugira ngo nabo batangire kwitoza kuvuga bakiri bato. Umwana tugiye kuganira ni Manzi Innocent, nawe yiga muri top class. Akamaro k'ishuri ni akahe rero nkawe nk'umwana? Kwiga cyane pe sibyo? Aha, ngo kwiga akamaro k'ishuri ni akahe? Kwiga taha kwicara mu ivari. Oya, ese iyo wari wabona abana bo hanze basa nabi badakaraba batagira gute, ujya ubabona? Ntawe ujya ubona kubera wiga uba mu kigo. Turamacenga tukiga na exams. None se iyo ubona abana batajya ku ishuri, ujya ubona abana batajya ku ishuri? Ntabwo ujya ubona kubera wowe uri ku ishuri. Ririmbira abandi bana bagenzi bawe barimo kukureba muri kano kanya, ubaririmbira akaririmbo keza ukabatura. Seven little fingers, clap. Eight little fingers, clap. Nine little fingers, clap. Ten little fingers, clap. Uyu munsi kandi turaganira n'abarimu batandukanye bitewe n'ibyiciro bigishamo. Twikirize Ruth, ni umurezi mu cyiciro cy'inshuke. Aratubwira uko bategura abana kuva bavuye aho baryama kugera mu ishuri. I came very early in the morning. I open the classroom, I wait for them, then I ring the class, I get them inside, they sat down, I organize them, I start giving them work to do, such that they can get more knowledge about education. It's not all that they don't have money. They have money, but they can't help those kids to come to school. I'm a teacher for ICT, Hillside High School. I teach from senior 1 to senior 4. Yeah. And each class at least attends a lesson for ICT a day. Yes, in a day each class has a chance to attend ICT lesson. We do theory and practical. Yeah. The problem that I have, the few. I would love to have very many. Yeah, as the kids love ICT a lot. Yeah, and it's an interesting subject, as you can see. It is easy to understand.
So kids love it and I enjoy my work a lot. Yeah, I do enjoy it a lot. Amateke ya Hillside Schools Matimba agaragaza ko nta mwana w'iki kigo wari wajya hejuru y'iciciro cya gatatu. Ngobe Edi n'umuyobozi wa Hillside High School aragaruka ku mpuza ndengo z'imitsindishirize muri iki kigo kuva ishuri ryatangira. Hillside High School is a product of Hillside Day and Boarding Primary School, which was founded by retired Colonel Kashumba Tade under a non-profit management organization by the names A Good Family Association. Hillside High School started in the year 2013. We started with two classes, senior one and senior two. At that time, we admitted any student who came our way. And in the year 2014, that is when we fielded our first candidates. We had 37 candidates for that year. And the performance was not that bad, though not as we had anticipated. Because our wish was to have all the 37 getting Division 1. Nevertheless, of the 37 students who sat in 2014, 18 got Division 1, 17 got Division 2, and two students passed in Division 3. That was our first sitting in 2014. Then 2015, we still fielded quite a slightly bigger number of students. That was 67 students in total. And of the 67, 30 students got Division 1, 33 got Division 2, and 4 passed in Division 3. So from the time Hillside High School started, rather opened the doors to students and parents, no student of ours has passed in a division above 3. And our target is to see to it that this sitting or any other sittings to come, all our learners pass in Division 1. That is where now our focus is. And the previous two sittings of the year 2014 and 2015 have showed us that it is very possible to make it. And we are sure we shall make it. And further still, not only having them passing in Division 1, but we look forward to fielding the best candidates in the country. Abanyeshuri biga muri iki kigo by'umwihariko abiga ibijyanye na siyanse, bamwe muri bo ngo bumva bafite icyerekezo batangiye. Njyewe niga mu mwaka wa gatatu, nafashe section PCM, nifuza kuzakomeza mu bintu bya medicine. Rero ino experiment turimo gukora izamfasha kumenya ese iyi compound ifite ni acide cyangwa ni base. Numva naharanira iterambere yaba aho niga n'igihugu cyanjye, nshyizeho umwete kugira ngo nanjye nzamarire igihugu umumaro. Nzaharanira kwita ku byo nize yaba ahangaha n'ahandi hose nziga, mbikomeze kandi ifite umuhati, bityo bizamfasha kugira ngo nite kuri bagenzi banjye yaba nabo bashaje bo mu byaro nkabasanga nkabagira inama kugira ngo nyine nabo babeho neza. Ndateganya kuzaba umuntu wihwahishije kandi ufitiye akamaro igihugu. Umuyobozi mukuru wa Hillside Schools, retired Colonel Gashumba Tade, arakomeza avuga ko ubucya haye imbaraga ari ugufasha ababyeyi barerera muri Hillside Schools ndetse n'ababandi babona ubushobozi bigoranye kugira ngo bakomeze kwizamura no kuzamura igihugu muri rusange. Iki ndasaba ababyeyi rero, ubutumwa n'ababyeyi bose babyumve, abari ushobora kumwumva babyumve, bubahirize ibyo tuba twavuganye nabo. Umwana yo kujya ataha adafite report ni bibi cyane. Umwana yo kubura ikaramu, umwana
bega bujuje ishingano z'umwana uri mu ishuri be kumu ha uburemere mu myigire ye hari ukuba umwana utamuha amakaya asabwa utamuha amakaramu asabwa ugasanga buri gihe barambaza amakaramu umwana ntayo yazanye ukajya kubona ukabona umwana bamwirukaniye school fees kandi school fees naragerageje muri make kuba aca amafaranga make ashoboka kano no mbabwire ko bajya bayazana mu byiciro runaka kugira ngo igihembwe kirangire nibura umwana yakoze iki yishyuye amafaranga ari ugasanga harimo ababyeyi batabyitaho ugasanga umwana bamwirukana ibihumbi bitanu warushyiyeho ibihumbi 25 ukagenda ugacaceka ndagira igihe cyo gukora ikizamini cyangwa cyo kutaba kamwe ma report umwana iyo batamuhaye report ni psychologically ibyo birimo kumwambika neza kumutunga neza kwiga neza ku musozo w'iki kiganiro ejo nahanje umwana w'u Rwanda mu iterambere buri munyarwanda yumve ko agomba kuba ijisho rya mugenzi we mu rwego rwo gukomeza gushakira hamwe abana bata amashuri bakiri bato tubashakira uburyo tubegera tubigishe bumve ko igihugu kibitayeho kandi bagomba gusubira mu ishuri tubibutse ko kandi mushobora kudukurikira kuri y3@hillsideschools.info cyangwa se mukadukurikira kuri Facebook Hillside Schools cyangwa Twitter @hillsidematimba Instagram Hillside Schools 2005 mwari kumwe nanjye Imana Irangunda Jean Paul mu kiganiro ejo heza umwana w'u Rwanda mu iterambere tubararikira ibiganiro by'ubutaha aho muzajya mumenya byinshi mu bijyanye no kwita ku iterambere ry'umwana w'u Rwanda bye bye naho ubutaha.